Kaze kuri wowe ukurikirana ibiganiro tugezaho umunsi ku munsi. Uyu munsi tugiye kugaruka ku nkuru ya Bruce Melody ikomeje gutitiza imbuga nkoranyambaga, rwose ikomeje kugenda itangaza abantu bagiye batandukanye, aho Bruce Melody yagiye aca agahigo ari nako ako gahigo nta wundi muntu wigeze agaca hano iwacu mu Rwanda. Ni inkuru abantu benshi bagikomeje kugenda abagenda bagarukaho bagira bati Bruce Melody ararenze, abandi bagira bati yewe niwe wa mbere. Ariko muri statistique tugiye kugarukaho uraza gusanga nta wundi munyarwanda wigeze abikora, uraza gusanga nta mugande wabikoze, uraza gusanga uretse Diamond wenyine niwe umaze kwandika aya mateka. Na mateka akomeje kugenda afata umuziki w'u Rwanda ndetse n'ibihangano nyarwanda muri rusange, akabizamura akabishyira ku rundi rwego. Nyemerera tubane muri iki kiganiro, jyewe nita Mr. Hit cyangwa se Mr. Story Talker aka The Champero aka The Game Changer. Kwa subscribe nimba ari ubwa mbere tubanye, ubundi ujye ubona ibiganiro nk'ibi buri munsi. Yes, tuti tudatinze rero nareka dutangire. Iyi nkuru turayikesha ikinyamakuru bita Isibo TV cyangwa se Isibo Radio, byose ni ibinyamakuru byose bya Julia Muherwe nashatse kwamamariza hano kuri izi mikoro, ariko bagize gutya basohora icyo bita statistics zo kuri YouTube zigenda zigaragaza uburyo ki umuhanzi akunzwe ndetse n'uburyo ki ibihangano bye kugenda birebwa mu bihugu bigiye bitandukanye, yewe bakabigeranya n'iby'abandi mu buryo bumwe cyangwa se ubundi. Kuri uyu munsi rero wari ugezweho ni Bruce Melody. Bruce Melody niwe wari ugezweho ngo nawe bamubite icyo bita statistique, ubundi nawe azamuke, ubundi bamwereke n'isi yose n'abanyarwanda muri rusange. Mu bihugu ubigera ku bihugu umunani ba giye bakoreramo ubushakashatsi, byaje kugaragaza imibare igiye itandukanye, imibare ikiri gutangaza abantu na n'uyu munsi. Ndetse na Bruce Melody ubwe ntago aremera ko ibi bintu ari we wabikoze. Mu kuvuga ngo iyi mibare iragaragaza uburyo Bruce Melody yarebwe kuri YouTube, munyumve neza, iyi mibare iragaragaza uburyo ki Bruce Melody yarebwe kuri YouTube. Igihugu cya mbere gikunze Bruce Melody kurusha ibindi ni igihugu cya Kenya. Iki gihugu cya Kenya, ariko mbere y'uko mvuga ku bihugu, reka mbanze mbabwire inshuro Bruce Melody amaze kurebwa hagati y'itariki ya 26 n'itariki 29 z'ukwezi kwa 9. Uri kumva ni iminsi 9, ni iminsi 6 ku bantu bazi kubara neza. Hagati y'itariki 26 n'itariki 29 ni iminsi igera kuri 6. Ndagira ngo ahantu tugendane neza, ndagira ngo tugendane neza twese turi kuhumva kimwe. Igihugu cya mbere muri ayo matariki cyamurebye cyane ni igihugu cya Kenya, cyamurebye miliyoni, abantu bamurebye barangana na miliyoni imwe n'ibihumbi ijana na 90, miliyoni imwe n'ibihumbi ijana na 90 muri iyo minsi. Igihugu cya kabiri ni igihugu cy'u Rwanda, bangana n'ibihumbi 508. Aha, mumbabarire mukora narize mwa bantu mwe mukurikirana Hakika Empire, namwe mukora narize. Igihugu cya gatatu ni igihugu cya Tanzania. Tanzania ni igihugu giherereye mu burasirazuba bw'u Rwanda, kikaba kirimo abantu barebye Bruce Melody mu minsi 6 bangana n'ibihumbi 137. Hakaza igihugu cy'u Bugande, nicyo gihugu kiza ku mwanya wa 4 cyarebye Tanzania ku nshuro cyangwa se cyarebye Bruce Melody, mumbabarire, mu
abantu bayurebye barangana bamurebye barangana n'ibihumbi 80 hafi na bitatu gucyo 80 n'abantu 300 gucyo igihugu cya gatanu ni igihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika aho harimo abantu bangana n'ibihumbi 368 n'ibice bitandatu. Mu gihugu cya karindwi cya gatandatu harimo igihugu cya Nigeria ahari ari abantu 448 n'ibice bitatu. Mu gihugu igihugu cya cyenda harimo igihugu cy'u Burundi no igihugu cya karindwi mumbabarire harimo igihugu cy'u Burundi. Igihugu cy'u Burundi harimo abantu 47 n'ibice bine. Igihugu cya munani ni igihugu cya India cyangwa se cy'Ubuhinde kirimo 27 n'ibice birindwi. Ngira ngo Kenya ahangaha kinyikomeje gukunda Bruce Melody kurenza Abanyarwanda. Mwumva aka kantu, Kenya ntabwo bavuga Ikinyarwanda ariko umva indirimbo za Bruce Melody kubera ko haba harimo n'Icyongereza ndetse bitewe n'amakorabo menshi ari kugenda agirana n'abantu bo hanze. Nta kindi kibikora ni ururimi nyine, ururimi yuvuga ururimi umuntu yumva n'umuziki arawenjoyinga. None iyo biba byiza iyo none iyo ndirimbo ari na nziza umuntu ashobora no kumva n'umuziki n'indirimbo atari no kumva ibiyirimo, cyane cyane ko n'ubundi umuziki ni uwo gushimisha ntabwo ari uwo gusobanura. So nizo statistike nagira ngo mbikubitire mbakubite ama update nk'uko bagendanye bakubita n'ubundi nk'ibisanzwe. Njyewe twaba turi kumwe rero ni Mr. Hit cyangwa se Mr. Story Talker aka The Champion aka The Game Changer. Iyi ni hakika Empire wari ukurikiye, kora subscribe niba ari ubwa mbere twatubanye, niba ukunze ibiganiro byacu duhe comment uduhe like ndetse n'amashare menshi. Ibiganiro nk'ibyo nakagaruka update after update update after update.